Jewe guhera uno munsi iyi jezi ndayikuramo, iyi jezi ndayikuramo, ntabwo nzongera gufana, ntabwo nabura ibyishimo mu APR bice yakuguze ariko. Ntayanguze, iyo yose yaranguze. None se ko rey kuba mu Yigeze maraso ingura? Uhinduye ikipe Ntabwo iva gute? mu maraso, ntabwo ugenda yirazwe n'ababyeyi, abayirazwe na ba se bagende bayifana. Ugiye Kimuhura gukora iki? Gufata jezi kuri ofisi ya APR FC. Wasanze umugore ari uwa mbere se? Umugore ni uwa mbere sha, nubwo yameneka imboni z'amaso. Aha si yo nkubwira erega, reka nkubwire mushi. Ubundi umukino usigaye ni umwe, ubundi nkabivamo. Amahirwe nabaye ni nk'amwe ya deberi. Sa, amahirwe wagize na kiriya gitego mwakibonye mu nyongera. Eh? Erega nta rugo rushajisha injangwe. Umva. Duhinda twose nasanze ari tumwe, nta kaviyayipi kabaho. Ariko se buriya wowe reba imyaka wabayeho ufana Rayon Sports. Noneho hari ibyo uyoberwaho bipfire. Noneho mwebweho wenda nubu muravuga ati ni ubukene n'ubuyobozi bubi butagira gahunda. Ese n'abafite gahunda n'amafaranga bayoberwa ibyo bagura bikabacanga? Mugira inama, ntabwo nako twarabaye twarasangiye, ariko hari ahantu rwose ho wahisemo nabi. Buriya niyo wigira muri Gasogi. Gasogi se? Oyaho ariyaho rwose nta kibazo. Gasogi nanjye nayihemba. Ntawe ari kuguseka hariya. Njye muri Gasogi nashinga iyanjye. Ntawe ari kuguseka ariko. Ntawe ari kunzeka. Bariya bo Rwose. APR yanjye rwose. Hariya wahisemo nabi rwose, kandi ikindi cya kabiri ntago imyaka ufite wafanye Rayon Sports ntabwo ushobora kuzayimara uyifana APR, nta nubwo waba ukibaho. Bariya bagabo bamvanye mu cyaro, nari ndi kubitura ibyiza bankoreye. None nabo ibyishimo byanjye barabyishe. None se baragutunze? Sha, abantu batumye nkora kuri miliyoni sha, ubu se bene wanyu akiyobora tuguye ngo turi inshuti z'u Rwanda yatumaga tuza. Ngaho genda bazakugurira imodoka cyangwa bazakugurire inzu se, ko nabonye wayiguriye. Rero hari abantu bagiye bareka ikipe abamushi. Wasanze umugore ari uwa mbere. Buriya nka Mushi yitandukanyije n'abareyo, ariko naramubwiye ngo utaye urugo narusharisha injangwe. Mushi ni umugome. Ubundi umukino usigaye ni umwe. Uwiteka aratugarukiye. Rero utubona nka Mushi nagaruke mu rugo tumubarire. Agaruka mu rugo mubabarire, muramusubiza jezi yambara se? None se ko ntuburiye mu mwambaro? Aba bavandimwe barasuhuza, uyu muvandimwe yitwa Vianney. Erega nta rugo rushajisha injangwe. Uramusuhuje. Vianney, nagira ikintu ubwira Marayika ku byishimo wari uri kumbwira nonaha, urabyemeye Vianney? Rero umuntu wanambye ku Ariko se ikipe buriya wowe ararira abandi reba imyaka barapfa. Ntabwo ari nka wabayeho Mushi. ufana Rayon Ariko Sports. Marayika Imana Noneho yagusubize. hari ibyo uyoberwaho. Amarira yarize Imana iramuhojeje. Marayika, ubyakira no kuba umuvandimwe akubwira ko amarira warize uyahojeje, ubyakira ute? Niko uko biri, uko bivuze. N'abafite gahunda n'amafaranga bayoberwa ibyo bagura bikabacanga. Mugira inama, ntabwo nako twarabaye twarasangiye, ariko hari ahantu Urayibonye. rwose ho wahisemo nabi. Buriya Imana niyo yarakumvise. wigira muri Gasogi. Gasogi se? Oyaho ariyaho rwose nta kibazo. Gasogi nanjye nayihemba. Ntawe ari kuguseka hariya. Njye muri Gasogi nashinga Abavuga ko ari ikipe ebyiri zimenyereye amatsinda zari zahuye, niko kuri. Bariya bo N'abasaza bangana bakirigitanaga. Hariya wahisemo nabi rwose, kandi ikindi cya kabiri ntabwo imyaka ufite Ushatse gutanga ubutumwa, wafanye Rayon Marayika. Sports ntabwo ushobora kuzayimara uyifana APR, nta nubwo waba ukibaho. Bariya abagabo bamvanye mu cyaro, nari ndi kubitura ibyiza bankoreye. Bahise ngo iki? Musanze uzanye amafaranga. Umuvandimwe yambwiye ngo afite kwasiteri ngo azazamuka ni None se Musanze kuwa gatandatu. baragutunga? Abantu batumye nkora kuri miliyoni sha, ubu se bene wanyu akiyobora urwego turi inshuti b'u Rwanda yatumaga Abamotari mwa Nawe genda, bazakugurira imodoka cyangwa bazakugurire inzu ze, ko nabonye wayiguriye. Turi Abanyarwanda bose, abo muri Afurika hose no hanze y'u Rwanda n'i Burayi, n'imiryango yacu n'abayobozi ba Rayon Sports n'umusaza wacu Bacu Kagame. Ko bimeze gutya, ikipe itatsinze munganyije, iyo mukiza gutsinda byari kugenda gutya? Ibaze nawe nyine. Wasanze umugore ari uwa mbere se? We ni uwa mbere sha, nubwo yameneka imboni z'amaso. Aha siyo nkubwira, erega reka nkubwire mushi. Ubundi umukino usigaye ni umwe, ubundi nkabivamo. Amahirwe nabaye ni nk'amwe ya debeni. Amahirwe wagize na kiriya gitego mwakibonye mu nyongera. Erega nta rugo rushajisha injangwe. Umva, duhinda twose nasanze ari tumwe, nta kaviyayipi kabaho. Ariko se buriya wowe reba imyaka wabayeho ufana Rayon Sports. Noneho hari ibyo uyoberwaho bipfire. Noneho mwebweho wenda muravuga ati ni ubukene n'ubuyobozi bubi butagira gahunda. Ese n'abafite gahunda n'amafaranga bayoberwa ibyo bagura bikabacanga? Mugira inama, ntabwo twarabaye twarasangiye, ariko hari ahantu rwose ho wahisemo nabi. Buriya niyo wigira muri Gasogi. Gasogi se? Oyaho ariyaho rwose nta kibazo. Gasogi nanjye nayihemba. Ntawe ari kuguseka hariya. Njye muri Gasogi nashinga iyanjye. Ntawe ari kuguseka ariko. Ntawe ari kunseka. Bariya bo aperi yanjye rwose. Ariya wahisemo nabi rwose, kandi ikindi cya kabiri ntago imyaka ufite wafanye Rayon Sports ntabwo ushobora kuzayimara uyifana APR, nta nubwo waba ukibaho. Bariya abagabo bamvanye mu cyaro, nari ndi kubitura ibyiza bankoreye. None nabo ibyishimo byanjye barabyishe. None se baragutunze? Sha, abantu batumye nkora kuri miliyoni sha, ubu se bene wanyu akiyobora tuvuye ngo turi inshuti z'u Rwanda yatumaga tuza. Ngaho genda, bazakugurira imodoka cyangwa bazakugurire inzu se, ko nabonye wayiguriye. Wasanze umugore ari uwa mbere se? We ni uwa mbere sha, nubwo yameneka imboni z'amaso. Aha siyo nkubwira, erega reka nkubwire mushi. Ubundi umukino usigaye ni umwe, ubundi nkabivamo. Amahirwe nabaye ni nk'amwe ya debeni. Amahirwe wagize na kiriya gitego mwakibonye mu nyongera. Erega nta rugo rushajisha injangwe. Umva, duhinda twose nasanze ari tumwe, nta kaviyayipi kabaho. Ariko se buriya wowe reba imyaka wabayeho ufana Rayon Sports. Noneho hari ibyo uyoberwaho bipfire. Noneho mwebweho wenda muravuga ati ni ubukene n'ubuyobozi bubi butagira gahunda. Ese n'abafite gahunda n'amafaranga bayoberwa ibyo bagura bikabacanga? Mugira inama, ntabwo twarabaye twarasangiye, ariko hari ahantu rwose ho wahisemo nabi. Buriya niyo wigira muri Gasogi. Gasogi se? Oyaho ariyaho rwose nta kibazo. Gasogi nanjye nayihemba. Ntawe ari kuguseka hariya. Njye muri Gasogi nashinga iyanjye. Ntawe ari kuguseka ariko. Ntawe ari kunseka. Bariya bo aperi yanjye rwose. Ariya wahisemo nabi rwose, kandi ikindi cya kabiri ntago imyaka ufite wafanye Rayon Sports ntabwo ushobora kuzayimara uyifana APR, nta nubwo waba ukibaho. Bariya abagabo bamvanye mu cyaro, nari ndi kubitura ibyiza bankoreye. None nabo ibyishimo byanjye barabyishe. None se baragutunze? Sha, abantu batumye nkora kuri miliyoni sha, ubu se bene wanyu akiyobora tuvuye ngo turi inshuti z'u Rwanda yatumaga tuza. Ngaho genda bazakugurira imodoka cyangwa bazakugurire inzu se ko nabonye wayiguriye.